nk'uko ikiitwa icyo naremye cyose kigiye kugaragaza ubutware bwange kuri iyi si kubera ko n'ibiti uko mubona binyeganyega mba ndi kuvugira muri byo kubera ko igihe kije igiti kizakora umurimo wacyo arambwira ngo bampamagarire bampamagarire banyitabe kuko nabo ari abana banjye kandi icyo nabagambiriyeho kirusha kuba cyiza icyo nakoze mbere kubera ko mbakunze urukundo rwa nyuma ruheruka isi kandi kubera ko mbakunze bitandukanye icyo nakunze mbere na mbere kubera ko biratandukanye kubera ko imbabazi zabo nta kondisiyo ziri buze ku mbabazi kandi ntabwo ndi bubatize mu maboko y'abanyamahanga ngo babigishe kubera ko mbarokoye urupfu rwa nyuma kubera ko mbarokoye umuriro witeka kubera ko mbarokoye ibyago bizihi isi natumwe iki ni ugutegura umwana kugira ngo yitegure humuriza abantu banjye wabwire ibyurutsa imitima bari aribyo ubabwirira ubahumurize ubahumurize ubahumuriza abana muhumurize abana ni ukuyunguyu nguwuwe ni ko kukwishingira ubwo udapfa nawe ntagipfuye ubwo adapfa nawe ntugipfuye we na yesu muri umwe izina rya yesu rihabwa icyubahiro ariko habayeho igihe cyo guciraho abantu iteka ryo iteka umuntu imana yapfiriye umuntu imana yacunguye higishwa igihe kirekire ubutumwa bugomesha abantu ngo ubutumwa bugomesha abantu ni ubutumwa bwababwiye ko inzira y'umuremyi wabo irimo amahwa ngo kumukurikira ntabwo byaborohera ngo kandi ntabwo byoroshye nyamara biroroshye kandi ntabwo bikomeye icyari gikomeye ni uko abantu bari gukomeza kuyoborwa n'uburetwa bakayoborwa n'amategeko gusa ariko yesu yaje ari inyunganizi ku muntu kugira ngo atworohereze amworohereze iby'inzira arimo n'urugendo arimo twongeye kubasuhuza mu izina rya sekurisite umwami wacu ni ijambo rikwiriye ryo mu gihe gikwiriye deni rurangwa ubasuhuza umwami wacu ahabwa icyubahiro kubwo imirimo itangaje arimo gukora mu bantu batandukanye mu isi yose kandi binyuze mu banyarwanda aho muri hose ku isi kubera ko umunyarwanda afite umuhamagaro wihariye mu isi tuzagenda tubinyuramo uko bwije n'uko bukeye kugira ngo wisobanukirwe n'icyo uhabagariwe muri iki gihe n'icyatumye umwami Imana akohereza aho uri ntabwo uhari kubera ko bitunguranye wenda wowe ubona ko byagutunguye ariko ntabwo bitunguranye urahari kubera ko imana yagambiriye kuhaba kubera ko mu gihe gitoya ugiye kumurika kandi mumurikire amahanga umunyarwanda agiye kuba umuntu udasanzwe ntabwo ari umunyarwanda w'umubiri gusa oya umwana wisumba byose w'umunyarwanda kandi abanyarwanda twese turi abana bisumba byose uko biri kose niyo mpamvu umunyarwanda umunyarwandakazi ndakubwira ngo wiyambura ibikuremerere byo mu buryo bumwe n'ubundi bituma byakubuza gukora inshingano byakubuza gukora Imana yakoherereje aho uri hose ushobora kuba wireba ukibona mu buzima busuzuguritse ukabona epfo ntawe ubona ruguru ntawe ubona imbere n'inyuma ntawe ubona ariko ndagira ngo ngo ko mu gihe kije, ugiye kuvuga ubutumwa bwiza bw'amahoro kandi binyuze muri uyu murongo uraza kubona ibintu bidasanzwe ntabwo uko uzagenda ukurikirana ijambo twahawe ntabwo uzasigara nk'uko wari uri ndabihamya bidasubirwaho kubera ko ni ijambo rikwiriye ryo mu gihe gikwiriye agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye ntabwo imana ijya gutuma ituma mu kajagari ntabwo imana ivugira mu rusaku ntoya ihagurutse umuntu umwe ikamushyiramo ibyayo nawe akabiha abandi kugira ngo bitabamo urusaku bitabamo akajagari kubera ko ngo amariba menshi ayobya abavomyi n'imiryango myinshi ikayobya abagenzi amariba menshi ayobya abavomyi imiryango myinshi ikayobya abagenzi niyo mpamvu amariba mu isi yose azakama hasigarira iriba rimwe kugira ngo urinyweyeho avuge ngo iri riba ni ukuri imiryango izafungwa mu isi hasigara umuryango umwe ndabikubwira kugira ngo ubyiteho mu myaka icumi ishize naravuze kandi nari ngira umwana muto ibyagiye biba abantu babonaga ibyo nagiye mvuga nyuma y'imyaka itatu itanu rimwe na rimwe umwuka wera kanzamo akambwira ngo vuga iki nta gikora noneho rimwe na rimwe nkabikorana uburakari nkabikorana umubabaro kandi ni zikaza kuba mbi ku bantu ubu rero nyine aho umuntu agenda agirira uburambe mbwira abantu ngo nkabwira ngo nyamuneka ninkubwira wumve kubera ko utegereze imyaka imbere yawe kugira ngo utongere kugonga urukuta nk'uko abantu bagonze urukuta mu myaka icumi ishize kubera ko imana yantumye ngo babwire bakanga kumva bakaza kugonga inkuta none ibyo ndimo kuvuga ntangiranye n'uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri no na bibiri na makumyabiri na rimwe itegure imbere ni ukugira ngo umenye uko upanga kuko njya mvuga ubusa fite egisperiyanse y'imyaka icumi ndababwiza ukuri mfite amakuru arenze ayo mwatekereza mfite amakuru arenze ayo mwatekereza ntabwo kugira ngo umenye ngewe ntabwo bisaba gusenga ntabwo bisaba gusenga ngewe n'umwana w'isumba byose ntabwo binsaba gusenga ntibisaba kwiyiriza ntibinsaba kuzamuka umusozi ibintu wakwiga imyaka icumi nabimenya mu masegonda abiri nk'abandi abimenye ibyo wize imyaka icumi byose nk'abandi abimenye umwuka wawe akabimwira mu masegonda abiri nk'abandi ndabimenye iby'ibihugu iby'imigabane iby'abantu ku giti cyabo iby'amadini iby'amatorero mva ni ukuri kandi si inkubeshe ntabwo ari ukwirarira ni ukugira ngo gusa ngo ugukangure ube maso na iki ni ugutegura umwana kugira ngo yitegure humuriza abantu banjye ubabwire ibyurutse imitima bari aribyo ubabwirira ubahumurize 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 abana muhumurize abana humura ijwi ryihumure ni ukuri ntabwo natumwe gutera abantu ubwoba ntabwo aribyo natumwe ngewe mfite mesaje iri sipesifik misiyo sipesifik oya rwose ntabwo ntabwo umwe watumye yarambwiye ngo ngwirire abana utandukanya imoso ni indyo uwibwiraga ko ari iburyo kandi akiri ibumoso azi aze uwibwiraga ko ari mu bu ntaze ntabwo ngewe imana y'urugomo ntabwo ndi imana y'umugezi wa nabi ntundi umuntu kuko nibwo buturo bwanyu bambwirire iby'amahoro yesaya ibice mirongo itandatu na kimwe ku murongo waho wa mbere umwuka Imana ari kuri ye kuko uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwa neza ubutumwa bwiza yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu imbohe kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'uwiteka kumenyesha abantu iby'umwaka w'imbabazi z'uwiteka ndi gutangaza imbabazi z'uwiteka umwaka w'imbabazi z'uwiteka ni ryo tangazo nguhaye uhaye ni umwaka w'imbabazi ni umwaka w'ubuntu ni umwaka w'ineza ni umwaka w'amahoro ni umwaka w'ibyishimo ni umwaka w'umunezero ku bana mpande eshimwe ni umwaka w'imbabazi z'uwiteka n’umunsi imana yacu izahoreramo inzigo no guhoza abarira bose yanumye no gushyiriraho itegeko abisiyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure ni umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro ubu ni ubuhanuzi yesaya yahanuraga nyine avuga ibya iby'umuntu yesu umuntu wa mbere ari mu mvune umuntu wo mu gihe cya mbere yariho mu mvune ariko umuntu wo mu gihe cya kabiri ariho mu gihe cy'ikiruhuko abantu bariho mu bihe bibiri ikiremwa muntu kiriho mu bihe bibiri hariho igihe cya mbere cyo kuva kuri adamu kugera kuri yesu icyo ni igihe cya mbere hakabaho igihe cya kabiri cyo kuva yesu azutse kugeza uyu munsi turimo abantu ba mbere rero babayeho mu mvune abantu ba kabiri bariho mu kiruhuko rero ni igihe cyo gutangaza kuko hari umwaka w'imbabazi zabonewe n'umwana ari we yesu kirisito izo mbabazi ziriho izo mbabazi zirahari izo mbabazi ni iz'iteka ryose kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose ni imbabazi z'iteka ryose ntabwo ari izi zo ku wa mbere ngo wa kabiri zishire si izo ku kabiri kuwa gatatu ngo zibe zirarangiye ni imbabazi ziteka zihoraho iteka ryose urwo rubyaro rw'igihe cya kabiri ni urubyaro ruri mu gihe cy'imbabazi ziteka ryose ni uwo mwaka w'imbabazi zuwiteka kuko yesu ni mfura nuri mu byaremwe bishya niwe mvura mu byaremwe bishya rero ibyo byaremwe bishya biri mu kiruhuko cy'iteka ryose ni ukugira ngo umuntu umenyeshe ngo ni igihe cy'imbabazi z'iteka ryose bahirwa ababarirwa ibicumuro byabo ibyaha byabo bigatwikirwa hahirwa umuntu witeka atazabaraho icyaha ibyo ni ibintu abahanuzi ba mbere dawidi bahanuraga bakavuga ngo hari generasiyo izaza hari urubyaro rw'abana bacu ruzadukomokaho bababariwe ibicumuro byabo ibyaha byabo byatwikiriwe kandi uwiteka atabara icyaha kuko icyaha cyabo hari uwo cyabazweho icyaha cyari kituriho hari uwo kizabarwaho muri icyo gihe twebwe rero turi urubyaro rwo mu gihe cy'imbabazi cyangwa ukabyumva cyangwa ukabyumva ariko ndabizi ko uri kubyumva bazaniye umugore umwe bari bafashe asambana bamushinja ibyaha baraza bamuzanira yesu bamugejeje kuri yesu baramubaza ngo uyu mugore twamufashe asambana none turagira ngo tubwire ni yohana cumi umunani umugore wafashwe asambana reka tuhasome wumve ngo yose ajya ku musozi wahera yontu azinduka mu museke yongera kujya mu rusengero abantu bose baza aho ari aricarara bigisha abanditsi n'abafarisayo bamuzanira umugore bafashe asambana bamuta hagati baramubwira bati mwigisha uyu mugore bamufashe asambana kandi mose mu mategeko yadutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo none wowe uravuga ngo iki ibyo babivugiye kumugerageza ngo babone uburyo bamurega ariko yesu arunama yandikisha urutoki hasi bakomeje kumubaza arunamuka arababwira ati muri mwe udafite icyaha aba ari we ubanza kumutera ibuye udafite icyaha ntabwo yavuze ibyaha bitandukanye ibyaha ni udafite icyaha icyaha ni iki ni ugutandukana n'imana ntabwo icyaha ari ibyo umuntu akora twabonye ko umuntu imireme rwe ye ni uko nguko ateye ariko hari icyaha kiri mu mwuka cyangwa utandukanyije n'umuremyi we noneho udafite icyo cyaha ni inde rega yesu ndabibabwira uko bwije n'uko bukeye ni umuhanuzi ntabwo ari kuvuga iby'umubiri bisanzwe ntabwo ibyo avuga ari ibintu byacu by'umubiri bya cya gice cya kindi cy'umubiri aravuga iby'umwuka ntabwo rero akwiye kumvwa nk'umuntu uvuga iby'umubiri iby'igice cy'umubiri ni imana ari kuvuga ubuhanuzi bukomeye udafite icyaha ntagire icyo nkaho ntabanze amutere ibuye ni bande ariko kubibwira abigisha abandi by'amategeko nabari imbere y'abandi kugira ngo abandi babigireho ariko ngo abivuze gutyo ngo bahita bibonamo icyaha umunani ngo yongera akunama yandika hasi nabo ngo babibone batyo ibyaha byabo birabarega basohoka urusorongo uhereye ku basaza ukageza kuheruka yaya guhera ku basaza kugeza kuheruka urebe abasaza tujye mu buhanuzi twe kuba abantu nyine bumvira ibintu mu mubiri uhereye ku basaza kugeza kuheruka uwo musaza ni inde ni adamu wa mbere uheruka ninde ni yesu ari guhanura n'umubiri n'umuntu w'umubiri ngo bose barasohoka ngo hasigara yesu wenyine na wa mugore wari uhagaze hagati mpana ishimwe icumi ngo yesu aruna mukaramu bateti wa mugore we ba bandi bakuregaga bari he nta iteka cumi na rimwe ntawe databuja yesu aramubwira ati nanjye singuciriyeho iteka genda ntukongere gukora icyaha ntabwo mubwiye ngo genda ntukongere gukora ibyaha mubwiye ngo genda ntukongere gukora icyaha kuko icyamuzanye ni ukukiza umuntu icyaha ntabwo icyaha ari ibyo biriya byo gusambana ari guhanura ari kuvuga ibihe ari kuvuga itorero ari kuvuga umugore ku yasambanye yivanze umuntu yivanze n'isi ko yaje kumukiza kuko icyamuzanye ni ugushaka no gukiza icyari cyarazimiye ninde ugucira witeka abaroma igice cy'umunani umurongo wa mirongo itatu na rimwe kugeza ku mirongo itatu na kane abaroma igice cy'umunani umurongo wa mirongo itatu na rimwe kugeza ku mirongo itatu na kane ngo none ubwo bimeze bityo tuvuge iki ubw'imana iri mu ruhande rwacu mu idirishya wacu ninde mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese izaburite ite kumuduhana n'ibindi byose ngo ninde uzarega intore z'imana ni imana kandi ariyo izitsindishiriza ninde uzaziciraho iteka ni kiriso y'esu kandi ari we wazipfiriye ndetse akaba yarazutse ari iburyo bw'imana adusabira nta muntu ushobora guciraho intore z'imana iteka wagombye kuziciraho iteka ni kirisito yesu kuko niwe ufite inshingano niwe ufite misiyo yo guca iteka ko ariwe wadupfiriye none araduciraho iteka gute uturega ninde ukurega ni Satani ariko nanone we yakwibukije gukinanirwa kwawe ashaka kukwihebesha ujye utumvira mu ijoro urebeyo umukiza wawe wabigukuyeho byose kera yaraguhongereye nuko ntuzarimbuka kandi ngo witeka umucamanza iyo akubonyeho amaraso ntagucira urubanza rubi ahubwo akwita umukiranutsi yaragucunguye ngo ubu we niko kukwishingira ubwo udapfa nawe ntagipfuye ubwo adapfa nawe ntugipfuye we na yesu muri umwe izina rya yesu rihabwe icyubahiro ariko habayeho igihe cyo guciraho abantu iteka ryo iteka umuntu imana yapfiriye umuntu imana yacunguye higishwa igihe kirekire ubutumwa bugomesha abantu ngo ubutumwa bugomesha abantu ni ubutumwa bwababwiye ko inzira y'umuremyi wabo irimo amahwa ngo kumukurikira ntabwo byaborohera ngo kandi ntabwo byoroshye nyamara biroroshye kandi ntabwo bikomeye icyari gikomeye ni uko abantu bari gukomeza kuyoborwa n'uburetwa bakayoborwa n'amategeko gusa ariko yesu yaje ari inyunganizi ku muntu kugira ngo atworohereze amworohereze iby'inzira arimo n'urugendo arimo kuko yasanze abari mu mwijima ngo babone umucyo we ntabwo bikomeye rero n'ubwo bantu babikomeje nta n'ubwo bikivunanye n'ubwo abantu bumva ko bivunanye kubera ko ibiganza bya yesu n'amaboko ye bihora birambuye ku manywa na nijoro kugira ngo yakire kandi atange umunezero ku bamusanze na bamwemereye bose kandi yashyizeho kugira ngo akamye inyanja abantu bambuke ahumutse ibyo abikorera kugira ngo abantu bamenye imbaraga akoresha ndetse n'imigambi afite ku bantu be ngo ariko urugomo rukomeje kwiyongera n'iterabwoba rikomeje kwiyongera mbese abantu bakwigishwa umuriro iteka nta mahora ariho abantu bakwigishwa gehinoma iteka abantu bakwigishwa umuvumo iteka mbese nta kindi cyo kwigisha gihari mbese kuki abantu bamamaza gehinomo ese umuntu uyamenya ubugingo yajya aho gehinomo nyamara ibintu barabicuritse yaduhamagariye kwamamaza ubwami ntabwo yaduhamagariye kwamamaza gehe mbese nimwe mwamamaza muzumva ko nta bwami buriho muzumva ko nta bugingo buriho nimwe umuriro muzumva ko nta mucyo uriho muzumva ko nta humure ririho kandi uko niko kugomba nk'uko umwuka weravuga kuko ko kugoma ni nako kugomesha abantu mbese abantu bakwigisha ubutayu ari mbese ntabwo abantu bakwigisha n'urwuri mbese ngo n'abahaye kurira cyangwa n'abahaye guseka abantu banjye baravunitse bitari bikwiriye kubaho ngo abantu bararize batari bakwiriye kurira mbese icyo nakoze nticyari gihagije mbese nakongera nkagaruka kandi ntabwo byakunda ngo icyo nakoze cyari gihagije kwitangira ikiremwa muntu icyo cyari gihagije kugira ngo abantu bumve umunezero ntanga icyo cyari gihagije ko abantu binjira mu rugo badafite ubwoba icyo cyari gihagije ko abantu bajya mu nzu bakaryama bakagira ihumure icyo cyari gihagije yuko abantu bumva ko nakoze icyari gikwiriye ndetse kitari cyarakozwe uhereye kera kose mbese ko abantu biringira igihugu n'ingabo zacyo bakaryama bagasinzira biringiye ibyo ngibyo ku abantu batiringira icyo nakoze ngo bumve ko mfite imbaraga ziruta izabo ngabo nyamara urubanza rurahari kandi ruriteguwe kubera ko abaragiye baragiye uko ntababwiye kuragira ndetse n'abavuze bavuze ntavuze ndetse n'abayoboye bayoboye ntabirimo ngo iyo umukinnyi yakinana ubugome ahabwa ikarita itukura ngo ikarita itukura y'imana ni ukuzashyirwa aho yateguye uwo ni umuburo ariko mwana wisumba byose iki ni igihe cyo kwinjira mu ruguri iki ni igihe cyo kugira ngo abana bongere batahe mu rugo baba abana mu rugo si uko batari abange bari abange ariko igihe ni iki cyo kugira ngo bamenye iwabo kuko abana bose ntibumvira rimwe kandi ntibakurira rimwe igihe kigeze ni igihe cyo kugira ngo abana batahe abakuze kandi abakuze kandi bagakurira mu mahanga nabo bo batahe iwabo mbese konja numva mu gihugu cyanyu mubwira abantu ngo batahe mu gihugu cyabo mbese ngewe ibyo ndabinaniwe mbese ngewe mu banke ndabayobewe ko hari abanjye bari mu mahanga yuko abanjye bari mu gihugu cy'uburetwa mbese ngewe byananira cyangwa anyobewe ko nanjye biba mu banke ni igihe cyo kugira ngo abantu batahe mu gihugu cyabo cy'amahoro kandi bumve ijwi ryihumure ribacyura ribavana i mahanga icyo ni ikintu kigomba kumvikana kandi kigomba gukorwa kubera ko ntabwo ari igihe cyo gufata abari mu rugo ni igihe cyo kubwira abari mu mahanga batatanye kugira ngo batahe mu rugo kubera ko data yiteguye kubakira nk'abana be kandi yiteguye kubaha ibyo bakuru babo batahawe kumva aho hantu data yiteguye gutanga ibirenze ibyo bakuru bacu batahawe abo mu gihe cya mbere hari ibyo batahawe ariko bo muri iki gihe hari ibyo tugiye guhabwa hareruya abo mu gihe cya mbere nakubwiye ko na Yesu ubwe atigeze anezererwa umurimo yakoze kubera ko yarawukoze arangije arasahurwa ajyanwa ku mwana muri bwa bwira ndimo gusobanura ubwi bwa gatandatu ukongera agasubira ku mwana akajya guhabwa ubwiza ariko urubyaro rwa kabiri rwari ubyaro rusa n'umwana w'ikirara wamenya iby'umurage arawaka arigendera ajya kuwukoresha ibyo ashatse byose mu gihe yagarukiye mu rugo yahawe ibirenze by'umukuru we yahawe Imana ishimwe cyane yahawe ibirenze by'umukuru we yahawe abana b'iki gihe ngo mugihe guhabwa tugiye guhabwa ngo ibirenze bakuru bacu bahawe ngo kubera ko impamvu ngo bakiriye guteta abandi batigeze babona kubera ko igihe ari iki ngiki nimvuga gutya ntiwumve imyaka umaze mu rusengero oya ntabwo ari ibyo ntabwo mvuga iby'umubiri mvuga iby'umwuka ngo twebwe tumaze imyaka ngo mu rusengero oya ntabwo ari ibyo ngibyo ndikuvuga ndikuvuga generasiyo nakubwiye zaburiya mirongo ya makumyabiri na kane umurongo wa gatandatu ko uru ari urubyaro rw'abantu bashaka mu maso h’Uwiteka mu maso h’Uwiteka ni iy'ijenerasiyo y'igihe cya kabiri abo ngabo bahawe guteta bagiye kurya umurari mpande ishimwe ngo ni imana ivugana n'amwe ngo kandi igasubiramo ko ari igihe cyo gutetesha abana umwuka wera akavuga ngo si ibintu bikwiye kuvugwa gake ubyumva nawe ube intumwa nzima nawe ubibwire undi nicyo ngusaba urabyumvise bibwire undi umubwire ngo nawe ubibwire undi wubwire ngo tugiye guteta ngo umwami imana ngo arakora ngo igitungure isi yose ngo ni ibintu bigomba kuvugwa kandi bishyizwe hejuru nta kugerura kuko ari umwaka w'imbabazi ni umwaka wo kugiriramo abantu imbabazi ni umwaka wo guhinga imishike yari yararaye kandi ni umwaka w'umweru wo kugira ngo utunge abana bari baragiye mu buhungiro ngo mbese nananiwe guteganyiriza abana banjye kubera ko ntibigeze bahinga ntibigeze bakora kubera ko batari bakamenya ibyabagirira umumaro nabateganyirije nk'umubyeyi bagiye kurya iby'uyu mwaka bagiye kurya iby'uyu mwaka bagiye kwambara umwambaro muri uyu mwaka Imana ishimwe ndakubwira ngo bamuhamagarire naratumwe naratumwe ni ukuri reka ngo ubwizukure mbivuga nk'uko nabihawe kandi nabihawe uzi ko iyi mesaje turi gusangira nayihawe mu kwa karindwi k'umwaka ushize nuba amatariki nyarebye ni amatariki icumi y'ukwa karindwi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri ku itariki icumi z'ukwa karindwi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri arambwira ngo bampamagarire bampamagarire banyitabe kuko nabo ari abana banjye kandi icyo nabagambiriyeho kirusha kuba cyiza icyo nakoze mbere kubera ko mbakunze urukundo rwa nyuma ruheruka isi kandi kubera ko mbakunze bitandukanye icyo nakunze mbere na mbere kubera ko biratandukanye kubera ko imbabazi zabo nta kondisiyo ziri buze ku mbabazi kandi ntabwo ndi bubatize mu maboko y'abanyamahanga ngo babigishe kubera ko mbaroko y'urupfu rwa nyuma kubera ko mbaroko y'umuriro witeka kubera ko mbarokoye ibyago biziyi isi nk'uko nabivuze kuri iyo suwa mbakuye mu muriro kandi mbahaye ubugingo batazigera bakwa kandi ubugingo butazagirwa impaka kuri bo kubera ko ibitabo ari ibyange nzi n'amazina agomba kwandikwa muri ibyo bitabo kubera ko ibyo mwandikamo abantu nasanze harimo kurobanura ku butoni mbese nta nk'abantu mbese nakwandika umuntu amuhaye amafaranga mbese nabikora kubera ko ni nge utanga ni nge utanga amafaranga ati mbese ko nabonye abantu bandika mu bitabo abambaye neza mbese nge niko ndeba mbese ko nabonye abantu bandika mu bitabo abakoze imirimo ikomeye kandi iri hejuru y'abandi ati mbese ko nagiye mbona ibyo bitabo no mu bubiko bwabo njyongeramo nkareba inyandiko zabo nkayaba n'ibimenyetso bashyira imbere y'izina ry'umuntu ariko rero ndavuga ngo dore bya bitabo biboreye mu bubiko kubera ko bitongeye kugira agaciro na rimwe kubera ko ibyo bitabo byari iby'icyo gihe nyine ariko bigize igihe manda yabyo irarangiye ngewe irembo ryange riruguruwe nta kondisiyo icyo mvuga ni kimwe gusa cyo kumbwirira abantu bumva ijwi ryanjye bitabira iryo jwi ijwi ribabwira ngo muze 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 mwicare ku bibero by'umubyeyi wanyu ubambwirire ngo mbese hari umubyeyi wabyara umwana akagira imyaka mirongo itatu cyangwa cumi n'itanu umubyeyi akimukikiye ni mubyeyi w'umubiri ngo ariko njyewe ndacyakikiye nabi mvi ndabakikiye ni abana banjye ubabwire baze bicare ku bibero byanjye kubera ko nijyiye wowe witeka uba hagati kandi ntabwo nzabashyira hasi kubera ko abantu bagiye babashyira hasi barabarambirwa ariko njyiye wowe n'uwiteka imana ibakikiye kandi nzabageza mu bwami bari kubambwirira kandi ndabateruye ntabwo nzatuma andi maboko baterura nigi uwiteka ubiteruriye nduha uwiteka imana ishaka abantu banjye ntabwo nshaka abo mu rugo ndashaka abo hanze yo mu rugo kubera ko ndu kuvuza impanda kugira ngo uri inyuma y'urugo wese yinjire mu rugo kubera ko ariho hagiye kuba guseka uri inyuma y'urugo ntazaseka uri inyuma y'irembo ntazaseka niko uwiteka avuze bambwirire binjire mu rugo aho batazicwa n'imbeho aho batazicwa n'umwuma aho batazasarara aho batazampamagara ngo bike kubera ko ndacyari ku ntebe y'imbabazi ndacyafite gukiza ndacyafite kurema ndacyafite ubugingo mu bantu ndacyafite gusezeranya ndasohoza ndacyafite gutangiza ikiriho kikabaho ndacyafite kubaka ikitarigeze cyubakwa kikabaho ndacyafite kurokora ikiremwa muntu icyo ari cyo cyose impande nshimwe cyane Imana nshimwe cyane iri jambo ni ijambo ryumvwana icyaremwe cyose yewe n'amabuye n'ibiti birumvira ijambo kugira ngo nabyo bibohoke kuko icyitwa icyo ntarembye cyose kigiye kugaragaza ubutware bwange kuri iyi si kubera ko n'ibiti uko mubona binyeganyega mba ndi kuvugira muri byo kubera ko igihe kije igiti kizakora umurimo wacyo kandi aho kizahagarara umuntu wese azacyisunga nyamara nta kizavuga mbese igiti kigeze kiremanwa ku umunwa ariko kizavuga mu kwera kwangira no mu gukiranuka kwanjye no mu buhanga bwanjye budahangarwa n'abantu kubera ko igihe kije ni igihe abantu benshi bazayoberwa icyo nkoze bagatangazwa nacyo kubera ko uyu ari umwaka w'imbabazi z'uwiteka ku bantu be imana umugisha mu izina rya Yesu kirisito kandi wakira izo mbabazi wakire iyo neza y'imana wakira ibi bihe aho uri hose ndabizi ko ibi bihe bibaye ibihe bidasanzwe ku buzima bwawe ndabizi ko ibi bihe bihinduye ibintu byinshi muri wowe ndabihamya bidasubirwaho ko wakiriye ihumure wakiriye kuruhuka wakiriye umunezero wakiriye ibyishimo ukuwe mu ivi wambitswe ikamba ni ishimwe cyane izina ryawe rihindutse wiswe igiti cyo gukiranuka gitewe n'uwiteka ngo kimuheshe icyubahiro kuko ni igihe cy'urubyaro rushya ni igihe cy'abana bisumba byose ni igihe ni igihe cy'amahoro ni igihe cy'umunezero umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose nkuko marike yasanze abashinjwa arabibabwira ubangumbaza ni inkuru y'umunezero uzaba ku bantu bose umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose nawe wakira uwo munezero wakira uwo mu uru ni urubyaro rushya iki ni igihe gishya iki ni igihe gishya iki ni igihe gishya wakire wakire umunezero w'urubyaro rwa nyuma uruse umunezero w'urubyaro rwa mbere ababayeho mu gihe cya mbere y'umuzuko bahawe ibyabo ariko abiki gihe cya nyuma y'umuzuko aribo turimo tubonye ibiruta iby'abandi bose nta umugisha kandi umenye ko izina ryawe yanditswe mu gitabo cy'ubugingo kandi ubugingo bwawe buhishanywe n'ubwa kirisito mu mwana nta kintu na kimwe gishobora kugutandukanya n'urwo rukundo nta kintu na kimwe kiriho cyagutandukanya n'urukundo rw'imana kuko imana yiyungiye nawe mu mwana wayo ari we yesu kirisito uyu munsi uri ikiremwa gishya icyo kiremwa nta kibazo gifite icyo kiremwa ntabwo kigira ejo hashize icyo kiremwa ntabwo gitekerezwa mu masekuru icyo kiremwa ntabwo gifite karande icyo kiremwa nta muvumo kigira kuko ni umwana wundi ni uwisumba byose agiye kuva mu bwiza yinjira mu bwiza imana ni umugisha mu izina rya yesu ndagushimiye Imana, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe rizima ndagushimiye kubwo kubohora kwawe ndagushimiye kubwo gukiza kwawe ndagushimiye kubw'urukundo rwawe n'ineza yawe ndagushimiye kubyo ugambiriye kuri uru rubyaro kandi ugiye kubisohoresha gukiranuka kwawe kandi abiki gihe tugiye kurebesha amaso ibitandukanye n'ibyo twumvishije amatwi ndetse n'ibyo twasomye ahubwo amaso yacu agiye kureba ibihe bishya tujye kubona isi nshya tugiye kubona ijuru rishya aho gukiranirwa kutari aho gukiranuka kwawe kuganje aho imirimo yawe ikoretse, aho ikiremwa cyawe gishya aho umuntu urimo ukoreramo agiye kugaragaza imirimo n'ubutware bwawe mu isi n’icyubahiro cyawe icyubahiro ni ikibi cyawe ubutegetsi bwawe ni bukomeze buganze kandi icyubahiro ni icyawe iteka ryose tubisabye gata twizeye mu izina rya yesu kristu umwami Amen. wacu amenamen